ariko mwitoro nge mba mbarizwamo ntago bemewe niba hari nindi torero rishobora kubemera nge aho mpagaze ntago iryo torero narijyamo kubera ko imico yabo ishobora gufata n'umuco w'abandi bantu bafite imico myiza imigenzo myiza ya Kinyarwanda Je demandais pourquoi vous me chassez. Je suis un bon chanteur, je suis un bon musicien. Pourquoi vous me chassez dans l'église? Il me disait, tu sais que Dieu n'aime pas ça. Ça, ce n'est pas beau, Dieu n'aime pas ça. C'est le péché que Dieu ne peut pas pardonner. Alors, il me disait, tu sais que ça, c'est la malédiction quand même. Tu peux affecter les autres personnes dans l'église d'être homosexuel. Nibwo twicaye turavuga tureka twakire uwo mukumbi w'Imana kuko reka mbabwire hari ikintu twe twamenye ni ukuvuga ngo twebwe tuvuga ubutumwa budaheza buri wese itoro ni ryo gukiriramo itoro ni ryo gukirizwamo ni ryo kuzuka ugahabwa ijambo ry'Imana cyangwa se ababyita ivanjiri tugitangira gusengana nabo mu by'ukuri kubyakira byaratugoye ariko bitewe n'inyigisho twagiye duhabwa nuko tugenda turushaho gusoma Bibiliya byatumye turushaho kugenda tubiyumvamo tukumva ko tugomba gufatanya umurimo w'Imana cyane ko hariho abamaze guhinduka bitewe n'ubutumwa bwiza bumva mu itorero I am speaking a blessing to your eyes, son. Let him ntago rero ni intambara nta nubwo ari n'ibintu byoroshye ko abantu benshi bishyiramo ko umugeyi yageze mu rusengero aba ari shitani yinjiye aba ari ikintu aba ari icyaha cyinjiye ariko abaje gusenga ntabaje kuryamana mu rusengero cyangwa gukora sex mu rusengero ibyo rero bajye babitandukanya Mais quand je suis attendu qu'il y a l'autre église ici, je suis sauté de joie parce que j'ai laissé même ce travail, je suis venu ici. Maintenant c'est bien parce qu'il me prend comme d'autres personnes et il m'aime beaucoup parce que je suis leur conducteur. Il m'aime beaucoup quand je ne suis pas là. Beaucoup de m'appellent. Quel problème tu as, dirigeant? Pourquoi tu n'es pas là? Tu sais que nous t'aimons. Sans toi ici, on ne peut rien faire. Umwihariko wacu ni uko itorero ryacu ryarenze imipaka rirenga imbibi kugeza uyu munsi turimo turamamaza ubutumwa bwiza bwo kudaheza
n'ubutumwa burimo urukundo n'ubutumwa burimo kwegereza abantu n'ubutumwa burimo guhamagarira abantu noneho kubaka itorero tudashingiye ku kinyoma cyagiye kiba hari ibiganiro nge ndangakora kuri TV umuntu yakumba akunze uburyo tubwirizamo nk'ubu uyu munsi mfite ikiganiro kuri BTN yakumba yakunze uburyo tuganiramo we noneho akadushaka kuri telefone akatubwira ati ndashaka kuza mu nsengero ako batwumva muje ko sindimo mpakana ko isabato itabaho bigaragara ko ugaragaza neza Uiteka besi. Aho rero nkavuga ndumva rero naho mugenzanye mwene data nawe akagira Churches that adopt that kind of attitude think they are being kind of accommodative, they are being inclusive, but they are making a blunder. They are making a mistake because they are no longer the light and the salt of the community because they are simply embracing everything. And it's not because so many people are doing something that that thing is correct. The failure of the church in the community sometimes is due to their theology. Some churches have a theology that leads to unproductive and even destructive behaviors, like some cults. You've heard of cults where people burn themselves or kill themselves or do other things. That's a failure.